Muraho neza abakunzi ba Ramuka TV. Ese waba waratswe ruswa y'igitsina kugira ngo ubone akazi? Ese waba uri mu kazi kubera ko watanze ruswa y'igitsina? Ese wari uzi ko ruswa imunga ubukungu bw'igihugu, ikadindiza imiyoborere myiza, ndetse utirengagije ko ishyira n'ubuzima bwawe mu kangaratete? Ukeneye kumenya uko wayirinda n'uko wayirwanya? Kurikira filime In My Office kuri Ramuka TV. Murakoze cyane. Na muheto iyi telefone nayo itari gufata bite sha? Ngeze kuri bya biro byanjye shaho rwose, ko nabuze n'agakobwa kazaza kunsaba akazi. Mfuna muheto w'abagore b'iki gihe rwose, nta mwana we. Ariko nanjye umukobwa uzinjiramo hano, uretse dore si kompiyuta imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, n'iki gipfuye nacyo nzajya umuntu. Yewe bana, ni ikibazo. Ngo ruswa yo ku gitsina izacika, ntawe uzicara kuri iyi mashini atamaye ruswa. Ahubwo reka nze nkwereke. Turashize. Reka nze nandike icyapa cy'uko ntanga akazi. Ntawe uzajya umara ukwezi, azajya ahita agenda, nzajya mpita mwirukana ataramara iminsi. Umukobwa yuko igerageza rizajya ritarenze iminsi 5. N'ibyo ngibyo, nta bindi. Ruswa yo ku gitsina, ruswa yo ku gitsina ntawe uzayindega, kuko ntabwo bazigera binjira ari babiri. Erega abantu umwe, babiri, batatu, bane, batanu, aya abarundi ababona. Reka nandike icyapa. In my office dutanga akazi. Apostle, we hear of this. Reka turebe ruswa yo ku gitsina nzayaka kugera ese ryari? Kugera nshaje. Uwo musaza sha, uriya bukobwa bwose bwajyaga bunyanga buraje burambona. Mbaya mbaya. Akazi ko byanga bikunda ndakabona tu. Ndebe ari ahantu hora twanditse ngo batanga akazi gasha. Uyu munsi akazi ndakabonye kabisa byanga bikunze, kuko kiriya cyapa ntabwo cyaba ari icy'ubusa kabisa. Injira. Muraho neza. Urinjira ndaho usanze ntahari. Papa, nyine twari tubonye icyapa hariya cyanditseho ko mutanga Mbe akazi. Papa wawe narakubyara. What? Ufite mushiki wawe mwiza. Mushiki wanjye. Uje gushaka icyo ubundi? Ni akazi rwose. Dore ahangaha huzuyemo diporome, huzuyemo seritifika, amashuri yose nayo yarangije. Byibuze nanjye. Ariko sha, nigeze ngutuma kwiga? Oya papa. Ndi papa wawe, ugenda narakubyaye. Narakubyaye. Nyine urebye. Nakubajije, nsubiza: ufite mushiki wawe mwiza? Mushiki wanjye se, mushiki wanjye we nawe. Ufite 50,000? Ntabyo wumva, nibwo nisoza kwiga nta kazi. Muvuna muheto, winjira icyapa wigeze wibonaho? Wigeze wibonaho? Hambonera iyi nyana y'inka. Ibi bintu bitesha umutwe. Ikiriya kivuna muheto kiraza kiriya kirabona cyambara ruswa yo ku gitsina, ubonye nyina kigira mushiki wacyo mwiza kungana gutya, nkarinda ngana gutya ntafite inshuti. Cyangwa nanditse icyapa nabi? Siko nshobora kuba nanditse yuko dutanga akazi no ku misega yose. Wabona atari wa muhirimbiri ugarutse. Karibu sha, karibu ma. Murakoze. Ye baba Muraho we. neza. Uraho sha, reka nze gusuhuze sha, reka nze gusuhuze. Niko ma. Ye baba we, ni agashyushyu, ni agashyushyu pe. Niko, uraho ma? Indaya mbaya. Bite? Urarigenzwa n'iki? Nari nje gusaba akazi. Uje gushaka akazi? Akazi uragafite, akazi uragafite. Murakoze. Ye baba we. Maze rero ndashaka no kukujyana muri salo. Akazi uragafite. Nari nkeneye umuntu uzajya unyakirira abantu. Ninde wabikurangiye? Hari umushuti wanjye yanyuze hano abona itangazo. Ntabwo nizeye ko atari ingegera ivuye aho. Ntabwo ari ibyo. Ari ibintu twikorera akazi bana banjye, ugira ngo uze wifatire akazi nkawe ukirangiza, uze wifatire akazi sha. Ukajya kubona ukabona ingegera iraje. Sha, nari nyinshi ariko yarije kugutwarira umwanya. Ubwo nyine Icara. ngira amahirwe. Ese koramo kino kintu, ariko iki kintu Harakonje. ntukake akazi uje wambaye iki kintu. N'imiti Ntukake akazi ugiye wambaye iki kintu. Hari hakonje. Oya, humura, humura, harakonje. Ubu uri kumwe na daddy, nta kibazo ubugire. Oya, humura, humura. Ukunda kwitera akahe gaparufe? Akazi, humura, banza utekane wumve ko akazi udafite. N'ibyo wize si ngombwa. Hano mfite akazi ke, reba ibimashini byose. Nkeneye abakobwa, ariko ubwo mubonye urabahagarariye bose. Ariko se ufite imyaka ingahe? Imyaka 22. Urakoze. Se ntabwo urabonana n'agahungu? Ibyo ngibyo ntabwo nigeze mbijyamo. Ah, ni njye uri Imana yakubikiye. Indaya Reka nkuzanire agaparufe, ahubwo nkuzanire agaparufe mbanze ngutere uhumure nkanjye sha, sibyo? Genda, umusaza w'umusirimu, ni umusaza w'umusirimu. Ibi bimashini byose, ibi byose uri kubona, ibi byose ni ibyawe, urumva? Ni wowe uzajya ubikoresha. Ugira kimwe ugikande, ikindi ugikande, ikindi ugikande. Nzagutetesha muri aka kazi. Reka mbanze ngutere agaparufe uhumure nkanjye sha. Murakoze cyane. Karagenze gahoro iki gisaza koko muracyashyushye, cyashyuhiranye ngo akazi. Ubundi aha ngaho umuntu yanahahabwa akazi yahamara kabiri, ubona gifite ubuheheza. Mana nyagasani, ubu uno munsi nimbona ndusimbutse. Imana nsenga araba atari bayari. Niko mwana wawe, urabona ahantu utazahashobora uzajya utwara isakoshi, dore uzajya ngiyi niyo uzajya uzana ako kazi. Wumvishije akazi nakubwiye ko wakabonye, dore utu ngutu uzajya utwitira uhumure nka papa, sibyo? Utu ngutu rero nzajya ngusigira inzara, urumva? Ariko nanjye abakiriya bose ubafate, nibyo rega wasuzugura njyewe nabyirukana, niyo nkuguriye. Oya, uretse amafaranga ndayafite, ibintu byose ndabifite, akazi uragafite. Ariko ni byiza. Kera rero buriya twajyaga dusoma abantu mu jisho, reka ngusome shushu, reka ngusome. Oya, ndagusoma, ndagusoma. Kera twasomaga mu jisho, none se harabura iki? Harabura iki? Nyine ikibazo urabona hariho indwara nyinshi, hari za korona. Umva ma, uzi uko uri mwiza ku buryo na covid itakwegera. Nukuri. Korona nta muntu itinya. Haguruka ariko di, hano ngira imashini nyinshi, hari imashini ngira ziba zikaze. Reka ndebe, oya unama gutya, uhagarara gutya. Oya se kandi. Oya, ndagira ngo ndebe. None se imashini ihuriye Hari hehe? porogaramu dukoresha hano ku kazi. Bisaba amaboko se? Hi. Mu byo twize. Ntabwo warangije kwiga, wize ibiki yanjye? Nize computer science. Ah, computer science ni bya bindi by'ubu ngubu. Reka turebe no kwibera ahubwo. Ubu ni kwibera naho. Ariko umva mubwire. Oya ndagufata. Oya, oya, oya. Ndaguha iki se kandi? Akazi. Ako se. Ako se ibi ni iki? Ibi ni iki se? Ibi ni iki? Tuzadushinga imirimo muze gushaka kujya mu None se bintu uko ugiye kumfatira nta kazi ko ndakabonye? Akazi wakabonye. Oya. Akazi kawe karoreraho kugira ngo ujye kumfatira ndabigezaho. Urashaka kunyibira telefone? Urashaka kunyibira telefone? Anyibiye telefone, anyibiye telefone, abana b'iki gihe ni abajura. Anyibiye telefone we.